Mu kanya man, mu kanya ntabwo ndi buze kuza mu kazi. Wabaye nka data, ubaye iki? Isafuriya cyashyushye. Naje kuza man mu kanya, uretse gatoya naje mu kazi, urumva, ariko wabikunze kubanza. Reba suzumwe, ndabona nawe utorohewe. Shaka, ubuzima bwa Kigali burananiye neza neza. Ese kirotsa ko mwiruka kera uzi guhiga, uri umuntu uri sharp guhiga akazi, byaje kugenda gute? Gasharika, rega uko byari biri kubera siko kimwe n'uwo mwana, rega ni hatari wa Nawe mugabo. ukimara kuzana uru rudadore wahise uwimbwa neza neza burundu. Sha, ariko ntako ntagira n'ubundi nda nahiga nuko bidakunda. None ubwo manje twiba banca amaguru umwana cyangwa banjane mageragaro uzoza kungemurira wowe. Ese ntanagusura ko ntabirenze? Noneho nze kwiba uzonsura. Ese ubutaha ko wagiyeyo ntiwagarutse? Noneho ushaka asubireyo aho kuza igihere cya hariya hantu. Shaho undi se ushaka ari danger, nese ubu ngubu turabaho dute none? Aho kurazi wahamagara amafi yakuba ari amasaha ya saa sita. Kandi ntabwo ajya yiburira. Reka muhamagare. Wumva se, garuka muhamagare, garuka muhamagare twumve ko ari mu rugo, garuka muhamagare. Murabure vuba man, murabure vuba kabisa. Allô, yes, mafia. Umeze neza wamfura we? Umeze neza? Neza muri gake urebye. Sha, wakimbwiye ko turi ngaho kamere tukaza tukagusura koko. Bakunda bakoresha mwahagera, ariko ikibazo nta kintu ndiho. Ntaco, turagusura gusa tuce twigendera aho humura rwose wamfura we. Ntuzi kuri gukora. Ubwo rero nimuze bya bintu byanyu rwose. Oya humura, nidutinda turaje. Bibereyeho pe. Oya turazi ko atakintu uri. Turaje. Ndabakiriza amazi, cyakora ntabwo ndi buyabure. Sawa, urakoze. Iyo nagezeyo ahubwo basigaye. Ikintu nacyo hagenewe bagiye kuza, inzara nayo rero mba mfite wagira ngo ni intererano. Imihanda ni danger. Cyangwa ko ari umuvandimwe nawe akaba yabuze, Umuvandimwe none se n'ubundi. turabigenza gute? Ubundi kabisa. Erega nawe yabuze. Shora mujeni se man, ko mbona n'ubundi nakugira. Oya ntatunze kwiburira buriya ntabwo tugatera. Mva kandi abashyitsi ba saa sita nk'aba ngaba koko yo. Wageze. Bimeze bite se wacu? Uraho. Murategutse? Twari ngaho ku marembo. Igo. Bimeze se nawe? Kameze neza, ariko rero wagira ngo muzanye n'agataro murihutse namwe. Ngaha haruguru. Aho se umeze ute se man? Sha, meze nabi man, de biba byanze man. Sha, ni ahantu hose muri iyi minsi byaranze. Ntabwo se shaje, nda nanjye mfite. Oya. Man, ushaka iki se man? Shaka aye man. Ngayibaze nuko. Tuje kugusura nyene tuguhe tepisi, hanyuma duhavane twigurukira, ntacyo bidutwaye. Yego se. Hasa nuko nta n'ikintu nibura mfite nibura ngo mbakize. Ewe. Kereka amazi yonyine niyo mfite. Cyane ndanje amazi ya Sebura ko wifashe gutyo mwana. Ariko uzi iyo amazi uyanyweye, unyweye amazi ushonje arakwica. Ntabwo uzi none njye inzara mfite wa kintu. Mfite inzara imwe yahatari man. Pole sana kabisa. Shanjye isigaye. Oya, twende twari dushonje, twari kugusuhuza kabisa. Ntakibazo pe. None se sha, amakuru y'iminsi imeze? Amakuru y'iminsi ni mabi man. Ni mabi wa kintu. Kaka job warakaretse se cyangwa barakwirukanye? Sha, ntabyo uzi wowe shawe, ntabwo ubizi. Ntabwo nyikakora man, ubu ngubu umboza ubukene ndiho. Nese uba wabayeho ute man? Sha, mbayeho ku bwa Nyagasani. Byaducanze. Umva, ni ukuvuga ni kereka ni ugutegereza ngo yakema Imana yamanura amana. Mwese bro, muri iyi minsi gukorera Imana. Sha, wumve ngo man, ni ukwikaraga imihanda gusa, nta Reka. kintu ndiho kabisa. Oya. Akazi karabuze. Nese wowe kirota we. Akazi karabuze wa mugabo. Seko nanjye kandi. Nawe uracyafite abaguhamagara rwose. Aha. Uretse nitaba n'umuntu. Allo. Oui. Baracyamuhamagara. Mujene rwose baracyamuhamagara kabisa. Mukanya mukanya. Haba we. Isafuriya kirashyushye. Mukanya uretse gatoya. Naje mu kazi ariko wabikunze. Birangira agakazamo kabisa. Wakigogi. Akana nabuze byo kabaye ntakibura. Ahubwo ntabwo uba ufite, ahubwo uba ugomba kugashimira abantu baba bakaguze, ushimira Uwiteka. Imana ireberera imbwa. Aho mugenga turamukoze kabisa, ibintu yigize kuva na kera. Mugenga turamukoze kabisa. Bana ku izina rya Data, rya Mwene, rya Roho Mutagatifu. Isafuriya biriyo. Usanga binari Igihaza. uko yari igishyushye bwo yaragiye. Isafuriya turebe. Sha, sawa sawa, nawe bituzonye ubwo dusubire. Yara, twe turagiye. Akanya se man. Turi kumwe mwana. Tuzosubira ejo. Yewe, duherekeze nta kibi. Oya man, wapi, ndi kwihuta, buretse ahantu ngiye kubanza kuba. Sawa, nta kibazo man. Sawa, sawa.